amatoroshi yanyu abari yagaragara, amatoroshi yeshuru abari yagaragara, amatoroshi munasi ufite itoroshi bizabora kugira ngo twibuke umuvandimwe wacu Ifa Purafani. Tumushimira yuko ari umuhanzi nyarwanda kuba yarabashije gukora urugendo rwo ku isi, akaba yarabashije kubana natwe muri byose akaduha umuziki uhagije mu mbaraga ze zose. Yagerageje kubana natwe aduha buri kimwe. Yes, sir. Yes, sir.